Hello friend, muri iyi video ngiye kuba nakwereka uburyo ki wakora izo video ubona zo kurasana, ukuntu zikorwa ukoresheje telefone yawe, nta kindi kintu bigusabye, bitagusabye mashini, bitagusabye ibintu birenze. Icyo usaba ni uko ufite telefone yawe ya smartphone, yaba Y2, yaba Airtel, icyangombwa ni uko ari smartphone. Ubundi nkakwereka uburyo ki ibi bintu bikorwamo. Okay? Nizere ko rero wewe ugiye kureba iyi video wamaze gukanda subscribe. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe kugira ngo ujye ubona video zikugeraho buri munsi kandi nziza, kandi ukazibona hehe? Mu ba mbere. Okay? Nawe wamaze gukanda subscribe, uri umuntu w'umugabo cyane, ndongeye ndagushimiye cyane. Okay? Mbere na mbere rero, mbere yuko dukomeza, kankwereke video usabwa kuba ufite kugira ngo ukore iriya video, sibyo? Urakirikaho nk'ibisanzwe ujye muri video zawe. Okay? Usabwa byibuze kuba wafashe video imeze gutya, uri kwikoresha, uri kwirasisha muri makeya nyine, sibyo? Usaba kuba uyifite. Urareba ko uyu muntu arimo nyine asa nk'uri kwirasisha, nta kintu arimo akora. Usabwa rero kuba ufite nibura iyi video. Okay? Aba ikandi kantu rero usabwa kuba ufite, usabwa kuba ufite nibuze aka kantu, usabwa kuba ufite aka kariro twakita nk'iki, twakwita wenda nk'urufaya wenda rw'amasasu, sibyo? Bigusaba rero kuba ugafite. Okay? Rero ku bantu mutagafite, aka kantu ngiye kugasiga muri comment ya mbere, niho muri bugasange. Ahandi hantu ndi bugasige muri description hose urakabona kuri link isa ubururu. Nurangiza kuri iyo link isa ubururu, urahita ujyaho utu downloading tuba ari twinshi cyane. Okay, ubwo urihitiramo, ariko ni ukugira ngo mbafashe kugira ngo buri wese abashe kuba yakabona. Okay, ya ubwo rero weho tugiye gutangirana, nkwibutsa application ugomba kuba ufite. Ugomba kuba ufite iyi application yitwa CapCut, sibyo? Niba utayifite, urajya kuri Play Store, nurangiza wandikemo uti CapCut. Numara kuyidownloadinga rero, urahita ukora open uyifungure. Numara kuyifungura, uraza ujye hano handitse new project, sibyo? Ukirikeho gutya. Numara kujya muri new project, barakugeza muri video zawe. Uraza rero nk'ibisanzwe uhitemo ya video wafashe. Dore nge video yanjye ngiyi hano, sibyo? Ndayikirikaho, urareba ko ari ngiyi. Urahita uza ukanda hano hantu handitse, sorry, uraza uhita ukanda hano hantu handitse add, sibyo? Gutyo wongere ukandemo hano hantu handitse nanone ngo add nanone, sibyo? Urareba ko video yacu yagize ute? Yagezemo tayari, sibyo? Dore ni iyi ngiyi, ni gutya imeze, nta kintu kirimo, nta sound irimo, gusa nyine urareba ko ni video yonyine uyu muntu yafashe, sibyo? Okay, noneho rero mbere na mbere iyi video uraza uyikirikeho gutya, sibyo? Urazamo aha ngaha gutya, uyikandeho gutya, sibyo? Nurangiza uscrollinge hano hirya, hano hasi, ukande hano hantu handitse adjust, sibyo? Gutya. Nurangiza uhitemo hano hantu handitse situation gutya, uhakirike. Aka kantu kari hano hasi rero urakazana ukageza kuri 50 kugira ngo video yawe ibashe kugira ute? Gusa neza, sibyo? Urabona ko wenda afazari muri makeya, nubwo iyi video itari gusa neza, ariko wenda hari icyo ihindutseho, sibyo? Okay, noneho rero ubwo ako ni akambere, sibyo? Numara gukora ibi ngibi, urahita uza hano hantu handitse overlay, sibyo? Hano gutya, overlay, uhakirike. Nurangiza wongere ukande hano handitse add overlay, sibyo? Uhakirike nk'ibisanzwe, sibyo? Uraza uhitemo rero ka kariro nakubwiye, ka gafaya nyine gutya, ugahitemo, ugakirikeho nk'ibisanzwe. Ureba ko ni kano, urakanda kuri add nk'ibisanzwe, sibyo? Nurangiza ukagire gatoya gutya, kazoominge gutya. Okay, noneho rero ikintu ugiye kuba wakora, ugiye kuba nibura wareba uyu muntu. Ahantu yatangiye ameze nk'ushaka kurasa nyine muri makeya. Okay, urareba ko hano yagize gutya. Okay, afazari nibuze hano. Okay, uraza rero aka kantu ugascrollinge, ukazane aho yatangiye asa nk'umuntu ugiye kuba yarasa, sibyo? Noneho uze ugashyireho, sibyo? Ugaclickeho kamere gutya. Nurangiza kugaclickaho rero, uraza ujye hano hantu handitse splice, sibyo? Uhaclicke nk'ibisanzwe. Nurangiza ukande hano hirya handitse filter, sibyo? Hano, okay, uhaclicke gutyo. Urareba ko ya background y'umukara y'aka gafaya kacu yavuyeho. Uraza rero ukazoominge gutya gutya, urebe ahantu umuriro uri bugaragariremo neza. Nurangiza, okay, urareba ko hano umuriro wagaragaye tayari, sibyo? Noneho rero ugiye kukazamura gutya, ugapimanganye kuri pistori y'uyu muntu gutya gutya, tayari ube wagashyizeho, sibyo? Ngaho reka dukineho gatoya turebe. Tayari urareba ko hano byamaje kuba byemera. Noneho ahandi hantu ugiye kuba wakanda kugira ngo aka kantu ube wagakora copy, sibyo? Uraza uscrollinge hano, wongere hasi uscrollinge, ujya hano hantu handitse duplicate, sibyo? Uhaclicke, turahita tuba tubiri tuno dufaya nk'ibisanzwe nyine. N'aha rero uraza upimanganyeho ahantu yahanitse iyi pistori neza, tayari ni hano, sibyo? Aka nako uraza uhita ugapimanganyaho nk'ibisanzwe, sibyo? Noneho urareba ko ntago kegeye ku ntuza, ku munwa wa pistori yiwe. Uraza rero ugaclickeho gutya kamere gutya. Nurangiza tayari uze ukazoominge, sibyo? Kajyeho neza tayari gutya, sibyo? Ubwo nizere ko wamaje kubibona we, nizere ko wamaje no gukanda subscribe, sibyo? Ya, noneho reka twongere dukine nanone turebe, sibyo? Urareba ko tayari wabibonye tayari. Okay, ubwo tugiye kongera tugaclickeho gutya kabe gutya. Nanone duscrollinge hano hasi, twongere dukande kuri iri jambo ryanditseho uti duplicate, sibyo? Kugira ngo tukagire nanone kavemo tubiri, sibyo? Urongera uscrollinge tayari rero nanone ahantu yatangiye ahanika nanone, ubwo si hano. Uraza nako wongera ugascrollinge gutya gutya, sibyo? Okay, urareba ko nanone ka kantu wa muriro ntago uri kuri wa munwa wa pistori, sibyo? Urongera rero ugaclickeho gutya, nurangiza ukazane gutya, ukazoominge gutya, ugashyireho tayari gutya, sibyo? Uraza ugashyireho neza kajyaho, sibyo? Ngaho reka twongere dukine nanone turebe, sibyo? Tayari ngira ngo wamaje kubibona. Okay, wabibonye na hano. Okay, wabibonye na hano. Okay, ubwo rero urareba ko hano video ngira cyakomeza, nshatse nakiraho twinshi cyane. Okay, nizere ko ubwo ngubwo rero weho wamaje kubona iyi video kandi hari ikintu wabonyemo. Okay, ubwo rero ikibazo uragira wandike muri comment, ndagufasha, sibyo? Nicyo cyibanze kugira ngo tubashe kuba twakorana neza. Nizere ko video wayibonye rwose, nta hantu na hamwe nabahishe. Urareba ko ni ibi, urareba ko nanone ubwa gatatu agiye kongera nanone. Ya, cyane cyane rero ku bantu mukina comedy, izi video cyane cyane mwebwe zirabareba cyane, kuko aka kantu wagakinira ukaba wakifashisha. Okay, nzabereka n'izindi magie nyinshi cyane bisaba kugira ngo ube wakweditinga video zawe zigasa neza, sibyo? Okay, ngaho rero tuzasubire mu yindi video itaha. Niba iyi video hari ikikumariye, isharinge ku bandi bantu ndetse ubimbwire muri comment. Tuzasubire mu yindi video itaha. Respect.